Njye nigaho hari gatoya nari nshinjije nshingura abanzi, bakanga gutura ngo banze gutuza batazi ubutunzi, ngo ntibazi iyo mvuka n'icyo batazi sinzi iyo mvana. Njye abandi nari muti utemba itoto, ibyogobotse ndetse nari mbiruzi. Nari mfite ubwanwa bwambaye ubwuzu, mfite indeba itebuke, bati turaje, bati tanga ubwawe cyangwa utahe iwanyu i Rwanda. I Rwanda nari nzi nk'amahanga. Mama agiye mukurikiza amaso ibitwenge ari byose boshye wabyaye, ati ngwino nawe mwana wanjye. Njye n'umugayo mwinshi ntihafi isiga usize udacunze kandi sinacuruye. Ikindi kandi nkeneye amacunda kuko unciye amazi uciye izawe. Nkitse ijambo numva induru, indaro yacu ngiyi inkungi, ngenda nanjye nsanga abanjye. Duca ikigunda mfite igihunga, numva induru ntazi ibyayo. Ndebye hirya ndeba inkongi, ngaruye amaso ndeba abantu, bata umupanga niwo mupango, ngira igihunga mbura aho nkwirwa. Habaye Imana nyir'ubuturo yampaye itenti ngo mbeho nanjye. Nguko naje ngeze imudende mpabwa agahenge by'iyo minsi, nsiba uwo munsi nsiba n'uw'ejo. Ejo bundi bati ndi nawe uri umututsi, uri umushenzi, uri umurezi. Nzira ubwo bwoko mpabwa akato, ndicwa rwose bishyira kera. Nzira imvugo navukanye, isura nisanganye, isambu nisanzemo, yewe izina ntibatije. Hashize ukwezi nibona igicumbi, n'icumbi ry'abacancuro. Nishwe agaciro ibi by'abacibwa, mpinduka incike mbura umuryango, mbura abo banjye, mpinduka imfubyi mbura umutuzo, nitwa impunzi mbura umuntu, bishyira kera ntariyakira. Cyokora muri iyo minsi nahawe agahenge, ngira ubuhanga mbona guhanga, mpuruza amahanga, inganzo yanjye ikwira hose, ngera gutuza ndiyakira. Ariko kandi nubwo niyakiye nkumbuye iwacu, nkumbuye iwacu, ndambiwe icumbi, mbivuze kandi njye nshize amanga. Nanzira usaba kuko nshaka igisabo, nkumbuye kandi amabungo y'iwacu yayandi gatoya. Nimvuga ruvunda wumva iyo nshyushyu bigutere gukumbura iwacu. Ese ngaho nawe mbwira, kumbuye iwacu koko? Mvira imuzingo umbwire niba nawe ari uko, untize umurindi dutange umuganda. Turi bato ariko ntituri gito, turi bato ariko turakora, dufite icyizere cyo gutaha, kandi ubutwari buraharanirwa shenge. Erega na kera nari mfite inzozi nk'izo, nkumbuye iwacu ibyo si ukubeshya. Ndambiwe ishyanga nshaka iwacu, ndambiwe ubuhunzi nshaka ubumuntu.